Mpaye. Ujya kumva? Fade barampamagaye. Wowe nta ngufu ndusha rega. Wowe urumva urindusha? Ibyo nanitse uyu muntu nyine Mwitebe vuba ntabwo ashaka. Ego. Ego muga. Waha ugiye kugenda ujya kuri new species. Mu mujyi. Mu mujyi kuri floor ya mbere hasi. Urabona icyapa cyanditseho new species. Winjiramo waka serivisi yose ushaka. Bakira neza abakiriya ku rwego ruri hejuru. Gira vuba vuba. Ushakamo iyo serivisi. Kugura telefone iyi ubuhe bwoko? 13 Pro Max. Oya nta kibazo rwose barakwakira. N'ama ekuteri byose. Niki? Babwire ko afite n'ama laptop waki. Asante. Sura yibajaga kanya boss. Akira amafaranga. Bota kuyanze kandi ari twavuganye. Aya mafaranga twavuganye amafaranga je. Je twavuganye amafaranga. Twumvikanye magana atanu. Kira vuba ndashaka. Kira vuba rumara. Mota umuye mota. Ntabwo nguve rwabunga hakugira ngusaba amafaranga yuzuye. Ariko twavuganye. Ni twavuganye. Amafaranga yuzuye rero gira. Amafaranga twavuganye magana atanu. Wiki? Twavuganye magana atanu. Naguza amafaranga kuri magana atanu kuri moto imeze waza uvimbira umeze neza. Nagwagaritse ari kurya ubanza uranyara kugira ngo ubanze unyara iwawe. Oya mota amafaranga twavuganye naye abamotari ndabazi. Uragihinduka kubera iki? Wiki? Tugihinduka. Rero umugabora twavuganye amafaranga magana atanu. Amafaranga yuzuye ngende wambabariye. Akira amafaranga magana atanu twavuganye. Ndabona ibintu biri kugorana. Oya mota. Reka. Oya mota ndabazi. Oya humura. Oya amafaranga ngende. Akira amafaranga yawe. Nagarayo. Oya nayo. Amafaranga yakira amafaranga. Twavuganye amafaranga. Amafaranga magana atanu. Magana atanu. Magana atanu. Niyo twavuganye. Niyo twavuganye. Muvana rwabunga ngenda kuzanira ku mafaranga magana atanu. Magana atanu twabanje turavugana. Niyo twavuganye amafaranga yuzuye ku bivi. Ndaguteze twabanje kuvugana. Ibi ni ikira. Ndaguteze twabanje Ibi ni kuvugana. iki? Amafaranga magana atanu. Umva nkubwiye. Mbere yo kurira moto zawe ndaje kubwira moto. Nabanje kubwira ngo amafaranga magana atanu. Rero twabivuganye. Byagoranye mu ngwanje byagoranye. Byagoranye. Umugenzi muvanya rwabunga kurya. Kugura amafaranga. Amafaranga tuzuye. Ako bibagiye ko esanse yahenze ubwo. Ujya kumwara twavuganye. Nabanje ndabikubwira. Avuganye nuko abagenzi b'iki gihe nuko noneho bagufata bagahita bakunyugira bagahita bakwica. Bari bakwitwa nka kasike mu rugero. Magana atanu. Bari bakwitwa nka kasike mu rugero. Oya. Ari umumotari mugenzi wawe. Mwifatanye. Bamubwire. Mwifatanye niba ari umumotari. Ubundi nangahe. Nangahe. Twavuganye amafaranga 550. 550. None kuma 5 zonyine wowe. Uziko amafaranga muri amafaranga magana atanu. 50 urakwishyura. Twavuganye amafaranga magana atanu. Ibi ni ikira. Buriya rero iyo umuntu atarandikunda agira ngo ijoro riri hafi. Eshura se nyine ibyo wishyura nyine. Ariko amatora mwabaye muto. Vuba wowe pumba aho uvuna amatora. Yesu we. Akira amafaranga yawe rero. Ngarura amafaranga. Natoka kure. Ngarura sibikinije nanjye ndari. Amata. Ngarura amafaranga. Uburyo biba bisibigenze. Nta nubwo kibaza ngo kivuge ngo ariko none abamatari bamufatanyiriza iki? Naruretse rwanza runyarara hepfo. Amata kari tayi. Amata umuntu atarafata nk'ibuye. Abanza kumena umutwe. Noneho naguze ibintu byambayeho. Mu gitondo nabyutse yarubika. Reba ukuntu nambaye ipantaro. Reba ukuntu yambaye neza intege. Nabyutse saa 10 mbyuka saa 10. Ibintu birasura iki? Ubukire. We ntabwo ngube ikibuno kikajya imbere. Nanjye byambayeho gutyo ariko Yesu we. Anana nawe no. Umugore nta kunyibutsa. Muri kumwe. Umugore asigaye yanga ko ntera kabari. Maze icyumweru cyo kuri umugore wa ndakubwira wamwirukanye ukazana Suzanne. Ndashaka kwizanira Suzanne itazagira. Ese ni Suzanne umukobwa uri ufite umugore umwe ati ngo hindukira ngo mbabarira. Akuze kugira ngo uzane umugore waramukoye. Wewe wamuciye. Umugore wanjye ko numva ntagira ngo muciye. Azabimenya. Azabihuza uzabimubwira. Ako nawe unasegwa jewe. Nigeze kumuca inyuma ngiye arabimenya. Naragiye nkubitana n'urukobwa rutoka. Nasabye kujya muri sauna. Kujya muri sauna ni icyabiri nawe nari bugitanga. Kugira ngo impumuro ngi. Papa, ninde wabiteye kugira ngo akomeze si umuntu wabiteye. Weka ngore. Ntusuwanye igiye kubikora umuca inyuma. Ese buriya kumuca inyuma uragenda ukagura ibitenge. Uragera ari ibintu nyine ari ibirayi biba byandagaye hari haruguru. Vugisha kuri kwimuna azabona aho nabura gase ko nyabonye. Nanjye hano mfite iby'umuryango babone mudamu yambwiye ngo mujyanire mu kibina nayakoresha nkaza kuyakorera. Mureke mu kibina hano aba yakwibye ngo yamushira mu kibina izunguka wenyine wowe ukomeze mbombo tumurebe rero sirebe ari nyine ari ibirayi byari kirangunda ko ndi kubara haruguru. Arakwise tarahange mbona bihagaze. Hano byaragiye ariko hari ibiri bishya byaje. Tugende ducaguremo nka bibiri tujye kubitegura. Nakubana n'umugore yirirwa mbizi. Umugore wo bwato. Nanjye ngomba kuba umuntu mukuru. Turebaho. Byandagera nka mbwa turamanuma ngo ndumva ngo njyewe toka kura. Izo ngizo nshyashya sibwo ngubwo ntiziri guhenda. Turumvikana ikizima soko nuko twumvikana. Umase yaramubwira ngo wama ngo nyine gushirwa abantu ushire mu ujye kugusha muri mudu muzo najya na mudu namuhaye amafaranga n'ugushyiramo ndohaye. Pfa kubona guhaye yanjye. Si ibyo se. Nga. No, nakubwiye ati wewe ujye muri ibibazo hakiri kare. Umugore wanjye ndashaka ko ariko urabona ko iyi seta yo ntabwo imeze nk'iyo Cosmos. Ariko nk'iyo warayimenye ute? Karibu kiriya. Yego di. Aho ni sawa kabisa. Mba bimeze bite rero? Bimeze neza. Mwana siko bimeze neza. Turi kubibona kabisa. Ni original. Wowe witwa nde? Keri. Yewe ye nitwa Yves na Yves murera imbere na Yves na Yves. Imbere cyane hejuru hejuru. Bugari sinagiye. Ngomba kukugaburira ukarya. Imana pe. Reka nanjye niba narageze muri Kigali ngomba kugendana n'ibigezeho nkasirimuka. Reka abantu bagusuzugura bapi. Kabisa. Mbo. Mbo abasheri rero tubabwire sibyo? Wahisemo hitamo. Ngiye guhitamo. Iyi ngiyi niyo mbona ari isuti kabisa ishobora kumwe. At least. Ako niyi ngiyi nayinjiramo. Wahisemo byarangiye. Ntaco. Iyi ngiyi ni izanjye. Ubundi kibuti ni izanjye. Boshe kabisa. Abamotari katwaye umuntu munini ba. Ajya muri siporo bayimuhe. Urabona ko iramutirana mutubwire bizima se mureke mba tutanyuze muri byinshi rero mutubwire ivi na ivi imwe nanga 5,000. 5,000. 5,000. Oya wowe nanga 5,000. Nawe ni 5. Igiciro ni kimwe. Ja 5 bose versama yose y'umunsi yose ra. Byagenda bite? Oya. None reka tubabwire. Mutugabanyirize gatoya. Kandi nanone ikindi nawe icyo gishyira mu gaciro. Ubu se ngo aravuga 5 nawe uvuga 5 koko. Urabona byaba. Ariko wowe urabona ugize nka 3,500 kazi na hivi kamwe. Ariko iyo ufite n'ahantu umuntu yafata. Uyu urabona ko ari ikibudigi. Aranagira. Ubu se ufite amazi. Mbabwire tubagabanyirije. Niba mufata nk'utunza nka 4 ye nabagabanyiriza nka 3,500 nta kibazo. Ari nka 4 ariko avuga ngo ibiki wapi ntabwo byavamo rwose. Wapi? Ubwo ni ugufatira rimwe. Ni ugufatira rimwe. Kwa hivi na hivi 4. Ariko kamwe ni 5. Kamwe ni 5 bitava n'igiceri iki cy'icumi. Amuga. Ko wahuritse niba ari ukumeze. Tukabanyije mu bishaka ko turabakiriya. Turabakiriya. Tutabagore bacu mu mago yacu amafaranga twari kwa turabazaniye wowe gumuri kuduhera. None se ubu nutamaye amafaranga iyi misatsi nzayikoresha. Banza wumve. Urumva? Yes we. Amazi twaje mutubwire. Ngayo rwose. Urabona umusatsi amafaranga yarabunda. Gabanya kabisa. Gabanya. Urumva ko wowe 3. Ufite nyababyeyi zingahe? Ufite nka zingahe? Ufite zingahe wowe? None se wagiye gupima nyababyeyi wowe cyangwa uraje ngo tuvugane? Nyine reka mba ngira ngo turi butinde. Wowe na 2. Uburi ufite 2. Ari n'ukuntu biba bimeze. Ucomeka uraramba rwose kumva mbo wowe mba nkubwira. Fata inote ya 2,500 tugende. 500 yashyiriweho tugende. Urumva 500 yashyiriweho tugende ntabwo 500 ariyo. Aragorana. Ariko ntabwo dutinda. Ntabwo turi butinde. Ntabwo dutinda. 500. Oya icyarimwe wapi kamwe kajya mu kandi kazi ngaho. Ntabwo byakunda ni makeya. No reka tubereke. Ubaze umucanga itara. No reka tubereke. Tugushyize mu cyumba tugacana itara. Hakaba n'umuntu agakubitira ka hivi na hivi k'amasegonda 5 ariko itara riri kwaka. Urumva natwe umuriro ugenda. Mbese icyo ni ikibazo. Icyo si ikibazo cy'amatara. Uraye mu nzu ni inzu se ni ya nyoko kubitana muri Kigali kandi ukwicarana mwana ntabwo byanga byose wabiteguye. Byose wabiteguye. Reka ntabwo ari ibintu bigoye si. Ntabwo okay sawa ntacyo ntabwo ndi bugusoma. Nuguturika tuto twigenda. Nuguturika kwemera ko nsoma kuko ibyo byanye n'ibyo twavuganye ivi na ivi. Ko wahutse mwana ntabwo ari abo ngabo nari nzi. Ugura kwipakisa. Kamaga uragura cyangwa igisingo boya none si oya muga oya ariko ibihumbi bingahe? 5,000 icyeti rimwe aka hivi na hivi kamwe narakaraka aho nabereye sinigeze. Ikibazo kimwe ni kimwe rero wowe gushaka kubushira kuri balance ngo urebe ngo ikiremereye ni iki. Hari umunezero ufite iwawe mu rugo ntawe. None se ugize impano nibumbishana ni wabitagaze kugira ngo wishime. Ako nanone none se byo ngubwiranye nanone ahubwo icyo ngiye ufite umugore wirirwa meza atya arateka ibyo bigashirira. Niyo muganga ahindukiranya guhindukirana imihingikirane nahindukira ahubwo. None ugize impano banyumba 500 100,000 wowe wabitanga. 100,000 nabitanga. Ikibazo gihari ni kimwe kandi kirakomeye. Ikihe? Wenda wagatanze 5 urumara igihe. Kariya minota yabo 2. Okay, reka nkwereke. Sibyo? Dufate uwuhe mwanzuro? Reka nkwereke. Ya 5 ndabitanga. Ariko nanone akandi gatekerezo. Ndabitanga. Ariko urabitanga? Jya. Ramugana warahuritse no bitange. Ubaka nkwereke. Bitange. Ugende wishime. Ugire mu guto wiryamira. Ariko rero ikindi ntaco icyo ndacyemeye umuntu ari ariko nawe noneho nawe uze kuri Suzana nanjye njya kuri ikibudingi numve twa dupasanye. Yes we. Sha nanjye ntarirago nta kibudingi nyarakara. Urabizi ngo ndakibudingi. None nizawe. Wenda ukorera hariya urangiriza hano kwa Suzana nanjye ndagize muri ikibazo cyo nagukumvanira ikibazo kibi. Njyewe naje kugufasha mu buryo kugira ngo wishime. Umaze iminsi ufite ikibazo. Ubwo nanga 5 nta kibudingi. Wagende tange 5. Ntago byakunda. Muga ntabwo byakunda. Iwawe urishimye? Ntabwo nishimye ariko ntabwo nanjye kibudingi urampahungira. Nawe sawa nta kibazo. Okay, nta kibazo. Umuvandimwe we tujya gukora n'ikintu kimwe. Icyambere nuko ngira ngo ngiye ndagishaka kubona umugenzi wanjye yishimye. Twayemeye. Gahunda niyo ngiyo rero ubwo twagiye. Iyo ngiyo kabisa twagiye Delphine. Cyari ikintu ushaka? Ntabwo nta kibazo. Ahubwo se reka mbabaze, turagenda n'imodoka cyangwa dutege moto? Bo, twari tugitekerejeho. Mutekereze ibiki? Uriya gahunda nyine. Reka twafashwe n'abafata. Muri mu kazi ngo mutugezeho tugeze ubwo. Mutubwire kuba tugende turi turi muri gahunda. Moto none se? Muragatarwe namwe. Twebwe turi abamotari. Muri iki se? Twebwe turi abamotari. Ano majini n'ayiki? Simbona ufite moto n'amakasike. Ngiye kubirakarira. Ngandebera nawe wowe ngandebera nk'ukuntu ugiye. Ntabwo twe twabashimye koko. Urabona utari kwiyahura. Amafaranga zuri bubure ubuzima ubwo urumva bimeze. Moto dutware vuba tugifite. Ngaho ureba urabona iyo sayiza ni iyawe koko. Motari kanya amagambo ari kutwara. Ako reka mbabaze. Mushaka amafaranga? Tubwire tugende. Ntabwo ndi umumotari. Ahubwo ku gisozi urangeza angahe wowe? Njyewe na primera yitaye. Ku gisozi urangeza angahe? Kajyanywe n'ingambikiwe. Siwe ko arakaye. Abo bose si abamotari mwateze bariya. Bariya se Ku gisozi ntabwo ugeze. Tujyane. Umumotari ntabaciye. Mwebwe mwazanye bitanu abandi bari kuzana 30,000 ubwo se urumva mutari hasi. Njyewe rega nta n'ikibazo mfite mbavuga ati ubuzima uriya mwana agiye kubura ngaho nawe ndebere ziragemana ubwo iyo kamyo igiye kukujya hejuru. Natwe ntituri abamotari rero ntabwo twebwe ntabwo dukora ikimotari. Twumvikane. Mwumvikane nawe. Urwaye sida reba. Nimujyane n'amaguru mwangegeramo. Izi moto z'amazi igihe nta mwana ziguze. Turabishyura. Mwese twebwe ntabwo twabishyura. Mwaduhaye make muri 500. Ibaze ntabwo twebwe twari dukubye kabiri. Ubwo se mu by'ukuri mwumvaga hariya turi kuganira iki? Ngaho nyumvire. Mwabahaye angahe? Mwabahaye angahe? 30,000 ku munsi. 30,000 nibyo babahaye. Ibaze ko njya guca ibintu cyose maze gufata 150,000 nari mvuze ati nkibahebere. Sizo nama twari turimo hariya. Muragiye. Reba n'ivumbi ryawe rizabatera umwaka. Urumva sha mukajya mukubita kuri moto ariko mukamushyira sha kuri iyo moto ya sipira sha kuri sipira wumva ukuntu uzi ko iyi moto uzashobora kuyimutwaraho. Umuntu uri kunanira moto njye ndamubasha. Hero uzi ko iyi moto ushobora kuyimutwaraho wamugeze mu rugo akanaguhera ubuntu. Kuki? Moto ya sipira izigira basi mva mwumve rero ukuntu gahunda zimeze. Ngiye kurara hehe kwa muganga afite ni shambure 3. Yewe sinakujyana mu rugo madamu mwahangana. Urabizi ko biba ari ikibazo sibyo se chérie? Ni ikibazo. Ahubwo rero nkwereke rero turajya kwa muganga. Turi gutinda. Turagiye. Ni ku kijyanye nanone rero n'abariya basazi b'abahungu byari byagoranye. Mwese ko byarangiye twagiye bariya mubihorere. Bariya ni abavuna muheto twagiye ngo tubakize abanzi. None kudutesha umwanya ngo ariko babwire nyine babwire tutaza kugira naho bikagorana. Reka bikaba ari ikibazo. Icyo twashaka kubabwira wenda ntabwo ibintu byatanje. Muri iki giciro si cya kindi se? Si cya kindi nicyo? None se twabyumvikanye nyine. Cya kindi cya mbere. Cya mbere kihe? Oya ariko nawe mureke kuzana imikino none se nibyo twumvikana. Urumva twagira ngo ziriya ndaya z'abagabo zigende zoka. Ariko baranarwaye. Kiriya kinini kiriya kinini. Uzikira kinini kigiye kukwica kikubwira. Oya tubanze twumvikane. Umwanzuro ni uwuhe? Tubanze twumvikane. Ntabwo wamugishije 30,000 ngo ugiye kumeza ngo amafaranga 120. Ntabwo wanyine. Kwishima n'unarwaye ntabwo byagushimisha kwe. Nubwo tugukijije sida igenda. Ubu twebwe ntabwo waturamira ukavuga ati wenda tugende kuko mwebwe mutazifite. Turi mutazifite cyangwa twabizi. Ngo turakoresha agakingirizo twebwe. Nabo wenda bari kugakora. Kandi njyewe reka nkubwize. N'ubundi njyewe ntabwo nishyira amakenga. N'ubundi njyewe sinishyira amakenga ngomba kwisuzumisha. Ngomba kukwikingira nyine nk'uko bisanzwe. Yereka no umuntu agomba guturika yikingije rero. Agomba guturika. Akako noneho turi babiri 7,500. Turi babiri noneho 7,500. Imusubize yagukinishije. Uzindi zakabonye. Rero mbatubanza tubabwire mwangegera mwe. Umuntu zana izo kasi. Zana izo kasi. Niba mudafata 7,500 muyareke turi babiri. Kasike sigura 7,500. Zana izo kasi kaza kuzana umuntu y'amagana. Nani uko mwasa. Sindi butinde ndamara iminota 2. Nkora kanazi nkakinuze nkakisazi. Ujya kuca umumotari nakurabura nanagite nkanakugirira ubuntu njyewe. Nakugirira ubuntu njyewe kuri iyi moto nkabanza nkaguha ubundi nkagenda nanakurabuye njyewe. Uzabaze n'undi maso wambase. Umugende muva aho ngaho se. Cyari kuko amafaranga zamuke amafaranga. Wabona n'izi moto atari n'izanyu. Mwamwasaze mushaka kujyana n'abandi mwana. Mugende muvanga mubaze mugende mubuze. Waza kujya kuvugura. Twigendere iki kimoto nataka kikavuga nanjye nzagenda ba Messi porosha. Wabona munadukijije. Wabona dusize sida zanyu. Mugende n'ibimoto bibi. Ubwo nta n'ubugari buhari. Yewe niko bwite turagaruka. Yes, bimeze bite bantu banjye cyari Savimbi wanyu nkuko bisanzwe, ariko mbere uko dutangira filime kuri uyu munsi noneho ndashaka kubarya kara. Bantu mukurikira filime zanjye mukaba mwari mufite gahunda wenda yo kwigurira nk'ikibanza mukaba mukibitseho cyangwa se mushaka kubaka, hano ku Ruyenzi ahantu hari ikibanza hari imari ishyushye, ikibanza cy'ubwenge. Ni ukuvuga ngo ukiva hariya ku Ruyenzi neza ku muhanda uzamukura muhanda wundi wa kaburimbo ugana Gihara, ukagenda ruguru gato ukagera ahantu bita kwa Musenyeri, ahantu bari kubaka sitasiyo nshyashya nyine itaruzura. Aho hantu ugeze kuri iyo sitasiyo ugahita ukata ibumoso, mu kuboko kw'ibumoso hepfo gatoya uragenda ugera ahantu nko muri metero 600, ahantu hari ikibanza cyiza cyane. Icyo kibanza rero ubu ngubu kiri ku isoko. Ubwo nyine muntu wanjye nimba wanyumvise ufatirane, ni ahantu ni mu miturire, ushaka kubaka inzu igeretse rimwe cyangwa se itanageretse nyine zino nzu zisanzwe zo hasi, byose biremewe, ibyangombwa birahari. Uramutse rero ufite gahunda ushaka kumenya andi makuru yose n'ibiciro n'iki, uraza guhamagara kuri nimero uri kubona aho hasi, ubundi ahasigaye urebe ngo harashya. Ubwo nta mpamvu yo kugira ngo uzagende usubirirwe ukodesha kandi ufite amafaranga mwiyanywera. Muze mbaha imari.